bakaba bashobora gufata amazi gakaguma ku bitaro gatatwangirije imitungo yacu twaba tugize umugisha. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Rutabo umurenge wa Mugunga mu karere ka Gakenke baturanye n'ibitaro bya Gatonde basaba inzego zibifite mu nshingano ko zabakorera ubuvugizi ibi bitaro bigafata amazi ava ku nyubako zabo ngo kuko mu gihe cy'imvura abangiriza ubutaka ndetse n'ibihinzi n'ibintu bavuga ko bibasubiza inyuma mu iterambere ryabo. Ni ukuvuga ngo ikibazo cy'amazi ava ku bitaro twebwe ikibazo ni ukuvuga ngo aramanuka asenya imirima y'abaturage yohereza iki ubutaka mu migezi maze avuga ku bitaro bya Gatonde aramanuka yakoze inkora ku buryo ahantanyura ntiwashobora no kuhambuka wahambuka rwose nyine nkangu ziracika uko amanuka agenda aca ikintu cya ruhurura kinini cyane ubwo ibihingwa bikamanuka bivamo bigenda mbese binyomokana bijyana n'ayo mazi imirima yarashize ishirira mu migezi kubera ayo mazi atagira rutangira n'ubutaka ibihingwa bihinzwemo byose biragenda nta musaruro tubona kubera ayo mazi ubyifuzo byacu by'abaturage tugize amahirwe yo kudufasha mukaduha ubuvugizi bakaba bashobora gufata amazi gakaguma ku bitaro gatatwangirije imitungo yacu twaba tugize umugisha. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'ibi bitaro bya Gatonde buvuga ko bwacyumvise abahatuye bakivuga ko nabo bagiye kugikurikirana kigahabwa umurongo nk'uko bigaruka ko na Dr. Dukundane Dieudonne umuyobozi w'ibi bitaro. Ibyo rero turacyumva abaturage babivuga none kuva igihe cy'izuba cyangwa se cy'impeshyi kugira ngo tumenye aho amazi ganyura tugomba gutegereza igihe cy'imvura tukabireba tukabikurikirana icyo kibazo no mu gihe cy'imvura tuzagikemura tuzashaka uburyo ayo mazi twayashakira inzira bakayoboka inzira nyabagendwa cyangwa tukaba twashyiraho na gahunda yo kuyafata tukaba twayashyira mu bigega. Ku ruhande rw'aka karere ka Gakenke ibi bitaro bibarizwamo ubuyobozi bwako buvuga ko bugiye kugirana ikiganiro n'ubuyobozi bw'ibi bitaro uko iki kibazo cyahabwa umurongo mu gihe cya vuba nk'uko bigarukwaho na Madamu Mukandayise Ngavestine umuyobozi w'aka karere ka Gakenke. Nk'uko wabyumvise abaturage babivuga bamwe baravuga yuko ari amazi y'ibitaro abandi bakavuga ko amazi y'ibitaro afite inzira ubwo rero tugiye kujyayo tubisuzume nabyo turebe tubagire inama nimba hari amanuka ashobora kwangiriza abaturage bahatuye ndetse nabo tubabwire ko bagomba kuyayobora mu nzira zikwiriye kandi byihuse. Ibitaro bya Gatonde ni ibitaro byashyizweho muri gahunda zitandukanye za leta hagamijwe ko hatagira umuturage urembera mu rugo kubw'uko ibitaro biri kureye. Ibitaro bya Gatonde ni ibitaro by'akarere ka Gakenke byuzuye mu mwaka wa 2020 bikaba byaratangiye kwakira abarwayi mu mwaka wa 2021 bakaba babyivurizaho ubu ngubu. Emmanuel Twishime, Goodrich TV mu karere ka Gakenke.